hari byinshi twibazaho iyo turebyisanzure n'ibirimo byose twibaza ku buzima n'amateka y'ibyamamare biriho n'ibyabayeho twibaza ku mateka aranze y'isi dutuye twifuza gusobanukirwa ibisa n'amayobera mu iyobokamana siyanse n'ikoranabuhanga mu muco wacu tugenga hari byinshi twibazaho akenshi tukayuburira igisubizo igisubizo nyakuri ni Bright Rwanda Iyo bavuze Bright Rwanda ni isoko y'ubumenyi bw'ibiri mu isanzure. Ubumenyi bunyuze mu byegeranyo byuje ubushakashatsi bukoranye ubuhanga. Bright Rwanda, subscribe, like, comment na share. Kanjogera injonge, tende rya ngobe, nyonga ya mishenyi, irakaragwe uwakaragwe kera, injonge yarutaje umwe mu bakobwa. Akabanye na umwami Yuhi wa kane Musinga, akaba icyogere mu bakobwa. Benshi uzumva muvugiraho bati yari umugome cyo kubwira rwo hejuru. Kuko bagira bati ubwo yari umugabe kazi iyo yajyaga guhaguruka bazanaga impinje ebyiri maze akazishinga amacumu akazihagurukiraho. Ibi byose ni ibivugwa ariko unyemerere tugumane kuri Bright Rwanda maze usobanukirwe by'amashira kinyoma. Amateka y'umugabe kazi Kanjogera. Guha ikaze kuri Bright Rwanda mu kiganiro cy'umuco n'amateka by'u Rwanda. Ari nako ngusaba gukora subscribe maze usangize n'inshuti ibi byiza ukura kuri Bright Rwanda. Uburyo mutwereka ko mudukunda turabibubahira. Ngende inkuru nziza Jean Baptiste. Kanjogera yari mwene rwa Kagara na Nyiramacyongoshyo akaba yari umuhererezi mu nda ya se na nyina. Nyiramacyongoshyo yatakiye gusumba kazi ni ukuvuga kurongora umugore wigeze undi mugabo. Yarongowe gusumba kazi kwa rwa Kagara kuko yamucyuye amuvanye mu yindi nzu ya Ruhinangabo biturutse ku mugabe kazi Nyiramavugo Nyiramongi nyina wa Rwogera. Umunsi umwe ngo Nyiramacyongoshyo yarebye rwa Kagara wari umutware w'uruyange n'ingeyo y'igihombi ikaba imitwe y'ingabo maze ngo aravuga ati rwa Kagara ni umutware ubereye ingabo ariko hari icyo abuze kabonere rwose. Ibi nta kindi yashakaga ahubwo yashakaga kuvuga ko uyu mutware abura imirire myiza dore ko ngo yari ananutse byabuze urugero kandi ari umwana w'ingoma. Nyiramavugo aritegereza maze arebye abona nta wundi wamwitaho kiretse Nyiramacyongoshyo wari warabashije kubibona maze ategeka musaza we rwa Kagara kumucyura maze babyarana abandi bana biyongera kuri Bicunda yari yarabyaranye n'uwari waramurongoye. Nyiramacyongoshyo yabyaranye na rwa Kagara abana barimo Kanjogera, Kigenza, Mbanza Bigwi, se wa Kayondo na Kankazi Mukamusinga. Gusa uyu rwa Kagara yari afite abandi bana barimo Kabare, Ruhinankiko, Ruhinajoro n'abandi yabyaranye n'urujeni rwa Gahindi. Busanzwe iyo umwami yageraga igihe cyo kurongora batumaga ku batware bose bo mu gihugu maze bakararika ingo zabaga zizwimo abakobwa b'uburanga maze bakarindishwa bakaza kumurikirwa umwami nawe akihitiramo uwashaka. Abo umwami yatoranyaga bararagurizwaga aberejwe bakarongorwa na Nyamugira Ubutangwa umwami nyirigihugu akaba Imana y'i Rwanda. Iyo bamaraga kubaraguriza abasigaye bose bitwaga imirerwa maze bakaguma ibwami umwami akazabagabira uwashaka yaba umwe mu bana be cyangwa umutware yishimiye. Kanjogera rero we siko byagenze kuko igihe se rwa Kagara yageraga mu zabukuru yasohoje ibwami umwe mu bahungu be witwaga Giharamagara maze ategeka ko ari we uzamuzungura ku ntebe y'ubutware bw'ingabo. Giharamagara amaze kuyobokwa n'imitwe se yatwaraga yatereye agati mu ryinyo maze yibagirwa se rwa Kagara yaba akimugezaho ingemu ndetse yanahisha akagwa ntamugenere intango. Ibyo byatumye rwa Kagara yicuza icyatumye amwegurira intebe y'ubutware ariko asanga amazi yararenze inkombe kuko atashoboraga gusubira ibwami ngo yivuguruze kubyo yari yarivugiye ubwe ngo Giharamagara anyagwe intebe yahawe ku manywa nyaruhanga. Rwa Kagara yarimbishije umukobwa we Kanjogera wari ukiri muto kandi afite ikibenguko bivuze uburanga amujyana ibwami aherekejwe n'imbyeyi y'umushishe asanga Rwabugiri ibweramvura bwakinihira mu Kabagari. Aravunyisha maze abwira Rwabugiri ko amuhaye ayo maturo kandi aje gusezera. Gusa yongeraho ko ngo naramuka apfuye bazamenya ko azize murenguzi cyangwa se inzara atewe n'umuhungu we Giharamagara. Rwabugiri amaze kwerera Nyiramururunkwere ashoka arongora Kanjogera ndetse aranamukundwa kazabya kabura rugero kuko yamugabiye ingo zigera kuri esheshatu. Ibi byatumye rubanda bamuhimbira igisingizo cya tende rya ngobe, nyonga ya mishenyi, nyirakaragwe uwakaragwe kera, injonge ya rutajomwa mu bakobwa. Kanjogera yaje kubyara umuhungu w'ikinege ariwe Musinga. Gusa bamwe mu banyamateka bavuga ko Musinga ataruwe kuko bemeza ko yari ingumba. Ibi ngo babishingira ko nta wundi mwana yabyaye kandi yari akiri muto. Musinga ngo yaba yaramubyariwe n'umuja we maze akamwiyitirira.
ntiwavuga ibya Kanjogera utavuze urwangano rw'abega n'abanyiginya rwaturutse ku mwami Rwabugiri. Ubwo Kigeli wa kane Rwabugiri yagabaga igitero mu Buganda, Ntare yacwa, abazungu ngo baba baramufungiye mu nzu, abenshi mu batekereza bakabyitiranya n'urutare. Bivugwa ko icyo gihe yatumye kuri Rutarindwa na mwene nyina Muhigirwa ngo agire icyo ababwira, maze intumwa igahura na Kabare mbere yuko isoza ubutumwa kuri bene wabo. Bibuke ko uyu Kabare ari mushiki wa Kanjogera, ubyibagiwe waza kubyitiranya. Kabare rero bivugwa ko yahise ajya inyuma y'urugi rw'inzu Rwabugiri yarimo, maze Rwabugiri nawe amuvugisha agira ngo ni Rutarindwa, amusaba ko natanga bazica abega maze bakabikiza. Ibyo Kabare wari umwega yarabitwaye, maze urwango rushibuka uko. Bidateye kabiri Rwabugiri yaratanze, maze abiru bimika Mibambwe Rutarindwa ndetse yimana na Nyiramibambwe Kanjogera, kuko Nyiraburunga wari nyina wa Rutarindwa yari yarapfuye. Rutarindwa yima ingoma yimana na Kanjogera. Ese imitegekere ya Mibambwe Rutarindwa yaba ari iyihe? Mu Rwanda rwa kera ubutegetsi bwari bushingiye ku ngoma ya cyami, nta matora yabagaho. Umwami wimaga ingoma yagenwaga n'ubwiru kandi icyemezo ikivuguruzwe. Ubusanzwe iyo umwami yatangaga ni ukuvuga apfuye yasimburwaga n'undi. Iyo bavuze gutanga ni ugutanga ingoma ukayihereza undi, uyihawe bakavuga ko yimye ingoma. Wakibaza uti se yayimaga nde? Ni ukuvuga ko nta muntu uwo ari we wese washoboraga kuyirwanira n'uwo wayihawe, kuko amategeko y'ubwiru atabimwemereraga. Nyamara ariko nubwo abiru bagenaga uzasimbura umwami, ntihaburaga intambara zo kurwanira ubutegetsi zabagaho. Ayo makimbirane hagati y'abavandimwe niyo bita ubwiko. Twatanga urugero rwa bamwe mu bami bimye bamaze kurwanira ingoma. Muri bo nakubwira umwami Yuhi Gahima, mwene Matama ya Bigega, yabanje kurwana na bene se aribo Beneshetsi, umugore w'inkundwakazi wa Mibambwe wa mbere Sekarongoro wa mbere Mutabazi. Mibambwe wa gatatu Sentabyo yimitswe na Sekigeri wa gatatu Ndabarasa, ariko hanyuma ntibyamubujije kurwanira ingoma na Gasenyi mwene se ndetse na Gatarabuhura wari ushyigikiwe na Rukari, umutoni wa Kigeri wa gatatu Ndabarasa. Uretse n'aba, Kigeri wa kane Rwabugiri yarwaniye ingoma na Nyamwesa mwene Mutara Rwogera. Kuba rero Mibambwe Rutarindwa yararwaniye ingoma na Yuhi Musinga mu ntambara yo ku Rucuncu ntawe byatangaza. Gusa iyi ntambara ni imwe mu zamenyekanye cyane, kuko yahitanye umwami warazwe ingoma, kandi urebye nyinshi mu zabayeho zarahitanaga abarwanyije uwayirazwe. Benshi mu Banyarwanda bafata iyi ntambara yabaye mu mpera z'umwaka w'1896 nk'igitekerezo. Nyamara siko biteye, kuko aho hantu hitwa ku Rucuncu habaho akaba ari mu bice bya Muhanga werekeza za Shyogwe. Iyi ntambara yo ku Rucuncu ngo yaba yarahereye Ingeri muri Nyaruguru, aho Kigeli wa kane Rwabugiri yimikaga Mibambwe Rutarindwa ndetse n'imihango yose ikubahirizwa. Uyu Rutarindwa yimitswe ari mu kigero cy'imyaka nka 22 kandi afite abana batatu aribo Nyamuheshera, Sekarongoro na Rangira. Irage ry'abami n'umurage w'ingoma kimwe n'ibice byari bigize ubwiru Rwabugiri yabishinze abiru b'inkoramutima abisangwa bya Rugombituri na murumuna we Sehene ndetse na Mugugu wa Shumbusho akaba umutware w'ingabo z'Abarasa. Aba rero ngo yabashinze kuzashyigikira Mibambwe Rutarindwa anabaraga iby'izungura. Uko amateka bigaragaza, nyina wa Rutarindwa ari we Nyiraburunga yari yarishwe na Rwabugiri ahorera nyina Murorunkwere wari waratanzwe yishwe abekewe ngo aratwite kandi cyaraziraga ku mugabekazi. Ibyo byatumye Rwabugiri aha Mibambwe Rutarindwa umugabekazi w'umutsindirano ari we Kanjogera. Nyina wa Rutarindwa ari we Nyiraburunga nubwo bwose yari yarapfuye mbere yuko umuhungu we yima ingoma yari umukonokazi. Umugabekazi w'icyitiriro wa Rutarindwa ari we Nyiramibambwe Kanjogera yari umwegakazi, kandi abega n'abakono ntibacanaga uwaka. Kuba rero Kigeli Rwabugiri yarakoze ibi, nta kuntu bitashoboraga gukurura umwuka mubi muri iyi miryango, kuko Kanjogera yari umwega adahuje ubwoko n'uwabereye umugabekazi. Byongeye kandi Kanjogera nawe yari afite umwana w'umuhungu Musinga washoboraga gutegeka, cyane ko nyina yari inkundwakazi kuri Rwabugiri. Abega rero babonye Rwabugiri akoze ibyo biyemeza gucyura ingoma ibwega bimika umuhungu wabo Musinga. Uwo mugambi ukaba waracuzwe ahanini na Kanjogera afatanyije n'abasaza be aribo Kabare na Ruhinankiko.
ndetse na Rwidegembya rwa Kigenza cya Rwakagara wari umwisengeneza wa Kanjoge kugira ngo uyu mugambi wo guhirika Rutarindwa ugerweho abamurwanyaga bahereye ku mayeri yo kumumaraho amaboko yaramushyigikiye ni ukuvuga kwikiza bamwe mu bikomerezwa byari bimuri inyuma abisangwa Sehene Mugugu wa Shumbusho na Muhamyanga bisangwa ari umutware w'ingangura rugo yaguye mu rugamba ishangi yoherejwe kurwanya abasirikare bari bavuye muri Kongo yari ubukonde bwa Leopoldi wa kabiri umwami w'ababiriki mu gihe bamwe bahungaga barimo na bene Rwabugiri uyu bisangwa ngo yaba yarivugiye ubwo ati nkunze mva mu mahanga ngana i Rwanda byakumbikana none ubwo ndi mu Rwanda ahandi nahunga ngana nihe Sehene wari umaze kugabana ibya mukuru we bisangwa ngo yagiriye inama Rutarindwa yo kwikiza Musinga akamwica kugira ngo ijuru ry'ibwami ryari ryuje ibihu by'inzangano n'ubutiriganya ritamuruke ariko biba kugosorera mu rucaca kuko ngo Rutarindwa yumvaga atatinyuka kwica murumuna we Sehene uyu yaguye mu gico cy'abantu bararitswe na kabare baramwica nyuma yuko abega bamenye ko yashatse kugambanira Musinga Mugugu wa Shumbusho umwe mu nkora mutima zo kwa Rutarindwa Kanjogera kabare na Ruhina Nkiko babanje kumwangisha umwami Rutarindwa nawe yemera amabwire aramutanga abo bega bohereza ingabo zo kumutsindiwe nawe agerageza kwirwanaho abatwabe bamukomeraho abonye yagirijwe yitwikira mu nzu hamwe nabe n'abavandimwe be barimo Semukamba na Karwanya naho Muhamyangabo mwene Byabagabo wari umunyiginya w'umugunga akaba yarashinzwe urugo rw'umwami rw'ikigali kwayoborwaga na Musomandera Mukarutarindwa yagiranye amatiku na Nyirabuja maze Musomandera yumvisha umugabo we ko Muhamyangabo agomba gupfa bidatinze Rutarindwa yatanze uwo mutware hamwe n'umuvandimwe we Ndabahimye na Mujuguri umuhungu we igihe bari bamujyanye Muhamyangabo yaravuze ati ndamakoma ngiye gusasira makombe yarazi ko Mibambwe wa kane Rutarindwa wari umaze kumutanga azamukurikira bidatinze hamwe n'ibindi bikomerezwa abo bose nakubwiye haruguru ni bamwe mu nkora mutima za Rutarindwa zari zimushyigikiye kandi zashoboraga kumurasanira igihe ruhinanye ikindi abadashyigikiye Rutarindwa bakoze ni ugushaka amaboko kugira ngo umugambi wabo ubashe kugerwaho abari muri uyu mugambi ngo bagerageje kumvisha bene Rwabugiri batagize amahirwe yo guhabwa akaringa ko batagomba kwivanga muri iyo ntambara ni ukuvuga ko niba badashyigikiye Musinga batagira aho babogamira icyo kigare cyatwaye Nshozamihigo watwaraga mu Marangara Sharangabo umutware mu Buganza Kitatire umutware mu Bwanamukari n'abaryinyonza murumuna wa Rutarindwa uyu ngo yemeye gutatira umuvandimwe we yibwira ko ntacyo azaba naho uwitwa Muhigirwa we ngo yemeye kubogamira kuri Musinga rwihishwa iyi nkubiri kandi ngo no mubiru ntiyahatanzwe kuko icyo gihe abiru bari bubashywe na rubanda bivuze ko byari ngombwa kwiyegereza bamwe muri bo ku ikubitiro babanje kwiyegereza umutware w'abiru bose ariwe Rukangira Shyamba rwa Kanyamuhungu kuko ariwe wari ufite umwanya wa kabiri mu cyubahiro nyuma y'abami uretse n'ibyo kandi uyu mugabo yari umutsobe yumvikana ko abatsobe bose bahise babogamira kuri Musinga Rukangira Shyamba uyu yahise agororerwa gutwara igisaka cy'imirenge usibye ko abiru bose batari ku ruhande rwa Musinga kuko hari n'abari bashyigikiye Rutarindwa barimo uwitwa Rutikanga rwa Nkuriyingoma akaba umusindi w'umutege nyuma yo gutegura umugambi wo guhirika Rutarindwa hakurikiyeho kuwushyira mu bikorwa icyo gihe ibwami bari bacumbitse irukaza umusozi witwa Rucuncu ya Nyamabuye ni nko mu birometero bitanu uvuye mu majyepfo ya Kabgayi ubu ni mu karere ka Muhanga mu murenge wa Cyogwe ibwami ngo bari bacumbitse by'igihe gito mu gihe bagitegereje ko urugo rw'irwamiko hepfo ya Cyogwe rwuzura ngo abe ariho bajya gutura bamwe bavuga ko imbarutso y'urugamba yaturutse ku bana barwanaga abandi ngo ni kunzuki zasandajwe ibyo ari byo byose impande zombi zari ziteguye kurwana kuko ari abashyigikiye Musinga yewe n'abari bashyigikiye Rutarindwa bari bazi ko isaha n'isaha bashobora guterwa ibyo rero byatumaga buri ruhande ruhora rwiteguye urugamba rwamaze kurema abarwanira Mibambwe Rutarindwa basatira inzu y'umugabe kazi Kanjogera ari kumwe na Musinga barayigota ku buryo ngo Kanjogera yashatse no kwiyahura hamwe n'umuhungu maze kabare akababuze usuruhande rwa Musinga rwaje gutabarwa na Rwamanywa wa Mirimo umwega w'umuhenda waje ayoboye ingabo zitwa abatanyagwa zikaba zari ziturutse mu Budaha izo ngabo zo zateye abarwaniriraga Rutarindwa icyorezo kibi zirabashushubikanya zibageza ku ngoro ya Rutarindwa zirayigota
ibyo byatumye umwami abona ko byamurangiriyeho yinjira mu nzu ye arifungirana maze hamwe n'umugore we Kanyonga abahungu be batatu na bamwe mu bayoboke be bitwikiramo. Icyo gihe Kabare yahise aterura Musinga amushyira hejuru abwira imbaga ihagaze mu mirambati rubanda dore umwami w'ukuri Rwabugiri yaraze ingoma ni Yuhi Musinga naho Rutarindwa yari yarigize ikigomeke kihaye ingoma. Abari aho bamubwiye ko ingoma z'ingabe zahiriye mu ngoro ya Rutarindwa maze Kabare nibwo ngo yabasubije agira ati aguma umwami ingoma irabazwa. Intambara yo ku Rucunshu yateje ingaruka nyinshi mu gihugu. Ingaruka ya mbere yatewe n'iyi ntambara yo ku Rucunshu ni uko yatesheje agaciro ingoma y'ingabe Karinga. Muri icyo gihe cy'ingoma cya cyami nta muntu washoboraga kubahuka Karinga ndetse iyi ngoma yasumbaga umwami ubwe igahabwa icyubahiro cyihari. Kabare we yabaye nk'uhindura imyumvire y'abanyarwanda bari bafite kuri iyo ngoma ubwo yiyamiraga ati haguma umwami ingoma irabazwa. Aho ngaho yashakaga kumvikanisha ko ikiri ngombwa ari ukubona umwami usimbura uwari umaze gupfa naho ko ingoma ari igiti bashoboraga kubaza indi. Ikindi kandi iyi ntambara yateje urujijo mu kumenya ukuri ku bwami bwa Yuhi Musinga. Abamushyirishijeho bemezaga ko Rutarindwa atari we mwami w'ukuri wagombaga guhabwa ingoma. Nyamara ariko wareba no kuri Musinga ugasanga abamwimitse barabyemezaga nkana kuko bari bazi neza ukuri aho kuri. Mu igena ry'uruhererekane rw'abami byari biteganyijwe ko izina Yuhi rikurikira irya Mibambwe. Kuba rero abishe Mibambwe Rutarindwa barahaye Musinga izina ry'ubwami rya Yuhi ni ukuvuga ko bamwemeraga nk'umwami wemewe n'amategeko y'ubwiru. Icya gatatu cyakurikiye intambara yo ku Rucunshu ni ukugororera abayoboke bafashije Musinga kujya ku butegetsi. Ukurikije ubwoko usanga abahazamukiye cyane ari Abega, Abatsobe n'Abanyiginya batitabiriye gushyigikira Rutarindwa. Abakono bo babaye nk'ibicibwa mu Rwanda kuko bamwe muri bo bahungiye muri Uganda. Mu myaka y'1910 bamwe mu Bega bavugwa ko bakungaye kubera irikwa ku butegetsi rya Rutarindwa twavuga nka Kabare, Rwidegembya, Kayondo, Rwabusisi, Etamacumu, Nyirinkwaya ndetse n'abandi. Ntawabura kandi kuvuga ko nyuma y'iyi ntambara habaye igikorwa cyo guhora no kwikiza abagome b'ingoma. Mu mwaka w'1896 za mwaka w'1908 hari abo mu bwoko bw'Abanyiginya bishwe bazira intambara yo ku Rucunshu abandi baranyagwa. Ingero twatanga ni Abakusi mu mwaka w'1905, Rwabirinda mu mwaka w'1905. Uretse abo banyazwe hari n'abandi bagiye bagirirwa nabi barimo nk'uwitwa Kayijuka bashiririje amaso. Ngayo amateka ya Kanjogera w'injonge wakundwakajwe na Rwabugiri akaba n'umutekereza w'akabura rugero w'intambara yo ku Rucunshu. Benshi bafata nk'aho yari umugome by'akabura rugero bitewe n'ibikorwa bimuvugwa byaba ukuri cyangwa se ibihimbano. Igihe wampaye ngo tubane kuri Bright Rwanda mu kiganiro cy'umuco n'amateka by'u Rwanda ndabigushimiye. Kora subscribe kuri YouTube channel ni Bright Rwanda. Ngende Nkuru Nziza Jean Baptiste ndagushimi Jabres yakugira ubutangwa abandebera icyoro duhure mu biganiro bitaha. Iyi ni Bright Rwanda.